ubona afite intege nkeya ariko araho aribuka neza aravuga neza ibintu iyo muri kuganira bishyira ku murongo twajyaga dukorana ibiganiro agasoma bibiliya ukabona ko wenda imbaraga atari nyinshi ariko akabasha gusoma ubu aracyabibasha iyo arasoma nta kintu nta kintu na kimwe cyahindutse kuri we burya ni inkuru guha inkuru akazitondeka ku murongo neza rwose ku buryo mumare amushobora kumara isaha muganira ahubwo ukaba ariwe wagira impungenge uvuga uti turekera akakubwira ati oya reka dukomeze tuganire ni numva naniwe ndakubwira turekere ubwo navuga yuko afite imbaraga nkeya ariko mu by'ukuri mu bwonko bwe iyo umwumva wumva aho harimo imbaraga ariko ari muri kuko uko mu bihe byatambutse ngira ngo ni nk'umwaka ushize cyangwa wari wubanjirije hari igihe yagiye kwivuza muri Kenya aragaruka ubu ngubu bari mu rugo nta kibazo ari mu rugo maze iminsi njya kumureba tugakora ibiganiro bica kuri Pastor Ezra Mpyisi official kuri YouTube ubu arimo araduha ibiganiro cyane bigaruka ku mateka mu bihe by'ubwami n'ibyo ari kugenda aganiriza abantu ubwo afite gahunda yuko nabivaho azagera no mu bihe by'ijambo ry'Imana birenze kuryo yavuze ariko arimo aragenda aganira muri ubwo buryo hanyuma inkuru yakwiriye yuko Pastor Ezra Mpyisi yatabarutse na nyirubwite yamugezeho yego yamugezeho kuko nanjye byangezeho ndavuga nti ese ko mbibonye mba ndohutse nababara navuze nti yaba impamo oya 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 kuko bakunze banjye bo ntibashaka iyo mvugo ntabwo tuyishaka rwose urashaka kukomeza kubaho ariko ndababaye amezi atandatu nterurwa n'igihe kirekire ubu baravuga ngo nitabye Imana ndacyariho ni mu ndebe bafunze ni karuvani birirwa bavuga Mpyisi yapfuye inkuru aho bahuriye urabizi sha yagiye naho gupfa ko ugomba gupfa nawe uzapfa n'uyu wabitangaje azapfa nawe bazamutangaza nk'uko yantangaje mu gihe benshi mu batunze imodoka bakomeje kuzazwa n'izamuka rya esanse na mazutu twabaza n'igisubizo kirambye kizatuma muryoherwa n'ubuzima twabaza n'imodoka z'igitonore za hybrid zikoresha imbaraga z'umuriro wa batiri icagingwa n'imodoka ubwayo igakoresha esanse nkeya cyane iyifasha gucaginga iyo batiri akarusho n'uko izi modoka ari nshya kandi zikaba zihendutse kuko leta y'u Rwanda yiyemeje kubadabagiza no kubafasha gusirimuka maze zikuriraho imisoro ku bindi bisobanuro watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri telefone ubona kuri ekara yawe Kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubu kirabo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka zaho riteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye vize ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau ibihe byiza nanone wo kurikira kwezi TV uri hirya no hino abadukurikiye bari hanze y'u Rwanda bari mu Rwanda mu bice bitandukanye cyane ko ukwezi TV mudukurikira muri hirya no hino ku isi aho umuntu yaba ari hose ni ibyo kwishimira ko tubasha kugera mu nguni zose z'isi abantu mwese mukabasha kumva ibitekerezo ndetse n'amakuru atandukanye tubagezaho imwe mu nguru zakomeje kugarukaho cyane abantu bakanibaza niba ari ukuri cyangwa se atari ukuri nubwo kugeza uyu munsi abantu bamaze kumenya yuko byari bihuha nijyanye n'urupfu rw'umukambwe Pasteri Ezra Mpyisi Pasteri Ezra Mpyisi w'imyaka irenga ijana yabitswe binyuze kuri YouTube ndetse abantu batangazwa n'uburyo mu kumubika bakoresheje amateka ye kandi bakumva ko ari ibintu byakozwe n'abantu bamuzi neza bakibaza bati bino bintu byagenze gute mu kugira ngo turusheho kumenya ukuri mumenye imvano ya kiriya gihuha mumenye ngo ese mu by'ukuri byagenze gute kugira ngo Pasteri Nzapfa Mpyisi babike yuko yapfuye kandi ari muzima
haravuga yuko Pastor Ezra Mpyisi nawe ku rubuga rwe rwa YouTube bari bashyizeho ikiganiro cyateje konfizio cyangwa se cyateje urujijo. Ndashaka kuvugana n'umwe mu bafasha Pastor Ezra Mpyisi gukora ibiganiro ashyira kuri YouTube channel ye byivuga butumwa, ndetse ngirangazi n'uburyo icyo kiganiro cyagiye kuri iyo YouTube cyaba cyaragize uruhare mu gutuma ibyo bintu byose bikwirakwira. Reka mvugane nawe, ni umunyamakuru, hanyuma tuze kumubaza byagenze gute imvano ya kirya gihuha byagenze gute kugira ngo biriya bintu bivugwe. Allo? Oui, allo. Patience, wiriwe neza? Wiriwe neza Theo. Nguhamagaye ndi mu kiganiro, urumwe mu bantu bafasha Pastor Ezra Mpyisi mu biganiro bitandukanye byivuga butumwa kira ku rubuga rwa YouTube. Kandi hari abantu bavuze bati nubwo abantu bavuga yuko hahimbwe igihuha cy'uko Muzapfa Mpyisi yapfuye, bati hari ibiganiro ikiganiro kimwe cyashyizwe kuri ya YouTube gishobora kuba aricyo cyateje urujijo. Ndagira ngo uyu munsi udufashe kumenya uwahimbye kiriya gihuha yashingiye kuki, yitabaje iki. Wahimbye kiriya gihuha nk'uko warubivuze ya urabona kuri YouTube harimo abantu batajya bajya gukora content, urabona nk'ubu tuvuganye uri gucreating content. Ari abantu baba aho kuri YouTube usanga bareba ibyo abantu bashyizeho bakabidownloadinga bakabitwara bakajya kubyaploadinga ku ma YouTube channel yabo. Nuriya nawe rero wabikoze nabonye ari uko nguko abigenza. Yagiye kuri YouTube channel ya Pastor Ezra Mpyisi, hari ni documentaire twari twashyizeho umunsi wabanjirije uriya wa kirya gihuha. Ikaba ari documentaire yagarukaga ku buzima nyine Pastor Ezra Mpyisi yabanyemo n'abantu muri domaine zitandukanye, abo yigishije, abo yashyingiye, abo bakoranye, abo babanye mu ngeri zitandukanye. Ni kwa kundi umuntu avuga ati reka nkore documentaire y'ubuzima bw'umubyeyi yanyuzemo ibintu nk'ibyo. Turayaflodinga rero na documentaire imaze n'igihe ntabwo ari nshya, yari ibitse kuko niyo abantu bareba muri iyo video babona ko Pastor Ezra Mpyisi w'icyo gihe dukora documentaire atandukanye n'uyu wo muri ino minsi. Tuyibitse nyine nka archive, famiye ye niyo yari yibitse. Ubwo rero uwo dukora nawo muri famiye ye yarayimpaye ati nayo reka tuyishyire kuri channel y'umusaza abantu babashe kuyibona. Nyishyiraho ubwo nyishyiraho uriya muntu abarayidawunilodinze nkeka ko nk'aho yagafashe ibyari biri muri documentaire inkuru cyangwa se ubuzima n'amateka we yikoreye titre agambiriye icyo yari agambiriye, hari wenda ni ukugira ngo ashiture abantu baze bagana kuri channel ye. Ariko nanarebye n'iyo channel mbona ntabwo yari izwi, ariko abantu bahise bayireba ari benshi. Ubwo nkeka ko ari muri ubwo buryo akora titre ikura abantu umutima, ariko mu by'ukuri ibyari biri muri documentaire nta hantu bihuriye n'ibyo yashyize muri titre. Ni za titre zibeshya nyine. Ariko kandi abantu babizi yuko akenshi umuntu yatabarutse aribwo bakora documentaire ijyanye n'amateka y'ubuzima bwe. Ntibyaba byarabaye kuba iyo documentaire irimo ibijyanye n'amateka y'ubuzima bwe byaratumye abantu benshi, kuko nabonye muri commentaire y'icyo kiganiro abantu bavuga bati naruhukire mu mahoro, ubona ko mbese babyizeye. Kuba byari ibijyanye n'amateka wenda ntabwo aribyo byaba byaratumye abantu badatekereza kure bakahita babyizera. Birashoboka kuba aricyo cyabiteye, ariko kandi ntabwo nubwo ariko abantu babimenyereye. Hari uburyo by'umwihariko twagiye dukora kuri Pastor Ezra Mpyisi mu bihe bitandukanye, haba yagize isabukuru, twakoze icyegeranyo cyihariye cy'abantu babanye nawe, urumva iyo umuntu yagize imyaka runaka, tuvuge wagize imyaka ijana, twakoze ikibazo nka documentaire yo kwishimira imyaka ijana yagezemo. Indi myaka iri muri za 80 gutyo, niba nibuka neza niba atari 90, nabwo hari ibindi byakozwe. Ntabwo nubwo abantu bamenye ukuri nyakuri nyine gukubiye muri documentaire iyo umuntu avuze ngo ubuzima n'amateka umuntu yabayemo ukanabihuza n'imyaka agezemo, birumvikana. Harya ubu ni ijana n'ingahe? Ubu ijana n'ibiri hafi kuzura. Urumva rero birashoboka kuba ari muri uwo mutaka yikinze, abantu bagahita nabo bagenda buhumyi. Hari n'abantu batigeze banayireba bagakora comment gusa batanarebye ngo bumve ibivugwamo. Ndumva ni muri iyo nzira byabayeho
akurikije n'imyaka afite. Buriya benshi baba batekereza yuko nyina ageze no mu zabukuru isaha ku isaha wakumva yatabarutse. Hanyuma hari n'abahita bibaza ati ariko buriya umuryango we ntiwashyize hanze documentaire wenda bakurikije ko wenda n'ubundi ageze habi ubuzima bwe wenda buri mu kaga bakavuga bati basanga barayiteguye kuko bazi ko wenda ageze kure. Ubuzima bwa Pastor Ezra Mpyisi uyu munsi nubwo akuze yego ariko ameze ate? Mpere kuri icyo wari uvuze documentaire y'ubwayo yari isanzwe ihari yari isanzwe yari yarakozwe ntabwo nava ko yakozwe kubera ibiharimo kuko yakozwe na kera urumva ko nta hantu bihuriye hanyuma uko amerewe nyine sinzi niba ndi muri position yo kuba navuga ukuntu amerewe ko nkurikije uko nawe uko mubona tuganira nyine urabona ko ni umusaza ufite intege nkeya ukurikije n'uko mbere yabaga ameze ubona afite intege nkeya ariko araho aribuka neza aravuga neza ibintu yo muri kuganira bishyira ku murongo twajyaga dukorana ibiganiro agasoma bibiliya ukabona ko wenda imbaraga atari nyinshi ariko akabasha gusoma ubu aracyabibasha iyo arasoma nta kintu nta kintu na kimwe cyahindutse kuri we burya ni nkuru aguha inkuru akazitondeka ku murongo neza rwose ku buryo mumara amushobora kumara isaha muganira ahubwo ukaba ari we wagira impungenge uvuga uti turekere akakubwira ati oya reka dukomeze tuganire ninumva naniwe ndakubwira turekere ubwo navuga yuko afite imbaraga nkeya ariko mu by'ukuri mu bwonko bwe iyo umwumva wumva aho harimo imbaraga ariko ari muri uko mu bihe byatambutse ngira ngo ni nk'umwaka ushize cyangwa wari wubanjirije hari igihe yagiye kwivuza muri Kenya aragaruka ubu ngubu bari mu rugo nta kibazo ari mu rugo maze iminsi njya kumureba tugakora ibiganiro bica kuri Pastor Ezra Mpyisi official kuri YouTube ubu arimo araduha ibiganiro cyane bigaruka ku mateka mu bihe by'ubwami nibyo ari kugenda aganiriza abantu ubwo afite gahunda y'uko nabivaho azagera no mu bihe by'ijambo ry'Imana birenze kuryo yavuze ariko arimo aragenda aganira muri ubwo buryo hanyuma inkuru yakwiriye yuko Pastor Ezra Mpyisi yatabarutse na nyirubwite yamugezeho yego yamugezeho kuko ejo nakomeje kubona nyine ba abantu babisharinga n'abantu benshi bazi ko njya mukoresha ibiganiro babimbaza mbaza bo mu muryango we mbagisha inama baranyemerera yuko nagenda nkamuganiriza kugira ngo nawe ubwe nyine anyomoze ibyo bihuha narabikoze ejo nagenda mureba turaganira arambwira ati nyine ntanjye nabibonye nk'uko namwe mwabibonye ati byantangaje ariko nandi gitangaje kirimo kuko ntabwo ari ubwa mbere byari bibaye n'ikindi gihe bigeze kubikora ati bakunze kubikora ariko icyo nababwira nuko yaba arumbika yaba ari wowe uri kumpa interview twese tuzapfa ati nanjye rwose nzapfa ati nawe patience nuko nuriya wambitse nuko ati kiruta byose ni ukuba muri Yesu rero ibyo bindi ntibidukura umutima ubona ko yifitiye Yesu mu mutwe mu bwonko aravuga Yesu mbese kandi ari amahoro ye hanyuma rero patience nk'umunyamakuru kandi nk'umuntu ukora ibintu bya YouTube nzi ko bimenyereye hano bavuga bati ko mwabimenye kandi mufite ubushobozi bwo kwitamu musibisha icyo kiganiro mubisaba YouTube cyane ko kitari icyabo kuki utahise mubikora hari ukuntu uriportinga ariko bakora ibyo bita ku reporting ariko nyeka ko YouTube nayo babanza gushishoza ntabwo bapfa guhita bakuraho ibintu ndumva izo nzira zanyuzwemo cyane cyane twa reporting ko yakoze misinformation yatanze amakuru atari yo ibintu byo guhimba amakuru niba ariko babyita muri izo ndimi z'amahanga ariko ibyo biratinda kuko icyoroshye ni ukuripotinga ko content yakoresheje ari iyanyu hanyuma bagakuraho ikiganiro hanyuma abantu ntibakomeze gufata ubwo buruzi bw'amakuru y'ibihuha ubwo umuntu yareba inzira umuntu yabinyuzamo bikaba byakorwa reka rero ngushimire patience ku makuru uduhaye kandi n'abantu bumvaga yuko wenda bakeneye kumva ukuri kuko byagenze kugira ngo biriya bintu bikorwe hanakorwe hanakoreshwa amateka ye bamenye mu by'ukuri uko ibintu byagenze urakoze cyane yego murakoze Theo so ngayo nguko rero ngira ngo abibazaga imvano ya biriya bintu abibazaga uburyo iriya documentaire yakozwe ngira ngo barasubijwe
ngira ngo rero nibidukundira turaza no kugerageza kumva icyo Pastor Ezra Mpyisi abivugaho cyangwa se agace gato kuko yabisobanuye nyuma yuko nawe nyine amenye ibyamuvuzweho reka mbashimire mwese abakunda kandi n'abakurikira ibiganiro bya Kwezi TV babwire ngo ibiganiro byacu kunyigo zitandukanye nakagaruka naho utaha nanjye byangezeho ndavuga nti ese ko mbibonye mbandohutse nababara navuze nti ayaba impamo oya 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 kwa bakunzi banje bo kibashaka iyo mfuko ntabwo tuyishaka rwose urashaka kumeza kumaho ariko ndababaye ameza atandatu nterurwa n'igihe kirekire ameza atandatu ndibwa none rero baravuga ngo nitabye Imana ndacyari ho ni mu ndebe baba bafunze ni karuvani ariko nifata kuko umubiri wabaye amagufa gusa ariko napfuye kugerageza ngo nterekere ibyo najyaga nkora nkiri muzima uko ariko wayambayira nakubera none birambereye ngaho ni mu ndebe Nijyo babwira so umunsi muwe njyewe babwira ko nkiri muzima ko nkiriho ko ngihumeka kandi nkaba bishimira Imana nkaba ntibasha kuvuga no kureba no kumva no kwandika no gutekereza nkamenya icyo mvuga icyo ari cyo ubungubu turarwana n'urupfu insinzi y'urupfu ni ukugira Yesu mu bwonko birirwa bavuga Mpyisi yapfuye nkuru aho bahuriye urabizi sha yagiye yego nagiye ndi mu mwami Yesu ariko kandi baranabeshya ntabwo wagiye Yesu uko icyo ariko amaherezo nzagenda hari umuntu cyo mucya mukibuka eh ya gupfa ko ugomba gupfa nawe uzapfa n'uyu wabitangaje azapfa n'uwo bitangaje azapfa nawe bazamutangaza nkuko yantangaje yende ya birose yende ya yababaye cyangwa se yabyifuzaga kumva simbizi simuzi ariko ndamwifuriza ngo nupfunuza zamusangira mu mwami Yesu burya icyambere ni amakuru wicikwa rero uri Rubavu wifuza kurya ahantu heza hatuje hafite isuku ukamera nkaho uryamye muri The White House Washington DC ngwino muri Sana Motel niho hantu honyine wasanga motel y'umweru dede isa n'amata ibyumba by'umweru ibitanda by'umweru n'amashuka y'umweru mbese ibintu byose ari umweru umweru uradusanga i Rubavu mu mbuga ngari hafi y'isoko umumotari wese wabaza yahita kugeza byihuse serivisi yariyo yose wakenera wayihasanga band restaurant parking y'ubuntu Wi-Fi y'ubuntu sibyo gusa kandi dufite n'imashini zimesa bese kuryama muri Sana Motel ni nko kuryama muri White House ya Perezida wa Amerika Sana Motel Ivuriro Everlife nahivurije umwijima mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka nabahanga pe Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyira hamwe rimaze kuba ubukombe mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide mu ndwara bavura twavugamo kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu igwingira igitsina umwijima impyiko diabete igifu amara umutwe asima abifuza kuva ku biyo by'abwenge nabo barabafasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho kuko bakorana na DHL